Yes, twongeye kubasuhuza ndetse no kubaha ikaze mwe mwese mukurikirana channel Umutsindo TV, yabaranze igihugu ndetse n'abari mu gihugu. Tunabashimira uburyo mukomeje kutugaragariza ko mudukunda. Nk'uko rero mumaze kumenya rero, akaba ari umwanya w'amakuru agezweho kuri izi saha, aho tugiye rero kubabwira ko M23 yakuriye inzira ku murima Amerika rero ndetse n'umuryango wunze ubumwe bw'Uburayi. Yes, umutwe rero wa M23 watangaje ko udashobora kuva mu mujyi wa Masisi wo muri Kivu rero y'Amajyaruguru, uheruka rero kwigarurira, bitandukanye n'ibyo usabwa na Leta rero Zunze Ubumwe za Amerika ndetse rero n'umuryango w'ubumwe rero bw'Uburayi. Yes, kuri uyu rero wa kabiri tariki ya 7 Mutarama nibwo Amerika rero ndetse na EU basohoye rero amatangazo asaba M23 guhagarika imirwano ndetse rero ikava bya nyabyo ndetse by'ako kanya muri santere rero ya Masisi igenzura kuva rero kuwa gatandatu w'iki cyumweru gishize. Yes, impande rero zombi zivuga ko ifatwa rero rya Masisi ridindiza ubushake bwagaragajwe rero mu gushaka ibisubizo bishingiye rero ku mahoro ku bibazo rero biri mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Yes, M rero 23 biciye mu muvugizi wayo wungirije rero Oscar Barinda yatangaje ko rero idashobora kuva muri Masisi kuko rero ari aka gace ari iwabo mu rugo. Yes, M23 biciye mu muvugizi wayo wungirije rero Oscar Barinda yatangaje ko idashobora rero kuva muri Masisi kuko aka gace rero ari iwabo mu rugo. Yes, Barinda rero yabwiye BBC ati umuntu rero ntiyakwemera ko bamwica ngo bamurangize, ati rero Masisi ni kuri gakondo yacu, ayo mazina yose rero nitwe twagiye tuyita, ati dufite rero uburenganzira bwo kuhaba, ati ntabwo tuhava. Yes, yashimangiye ko rero M23 irwana yirwanaho, kuko rero irwana isubiza ibitero by'ingabo za Leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mbere rero yo kuzirukana ikigarurira uduce. Yes, ati twe rero ntabwo dufata, ati twisanga rero ahantu ari uko baduteye, ati ntabwo rero twavuye muri Sabyinyo ngo dufate Jomba tudatewe, ati baduteye rero intumwa zacu zagiye i Kinshasa gushaka ibiganiro by'amahoro, intambara rero itangirira aho kugeza magingo aya. Yes, inshuti rero bakunzi b'Umutsindo TV, ni munyemerere kandi munkundire koko amakuru yacu tuyasubikire hano, nze kubashishikariza kuza gukurikira andakurikira, nkaba nakubwira ngo rero niba utarakora subscribe kuri channel y'Umutsindo TV, nkaba waracikanwe wakora subscribe kugira ngo amakuru yacu utuntu n'utundi bijye bikugereraho ku gihe. Mwari kumwe rero nanjye Dani Dash, Imana ibarinde. Ciao ciao.